umugore kwikofiye akubwira ngo cyo kugisenya ukanga atati okay umukene sazakwakiriza iki ibyo uzabyirenge byose se sukumvikana ubwumvikane none se umukobwa we kwamubwira ngo nta mwanya afite umugabo akihangana okay nkuko bisanzwe iyi ni umuryango TV ikiganiro cyo mumaze kukimenyera ni isoni zirisha uburozi ababivuga bo ni bisanzwe mama muri kumwe na Aline ndetse na Jihad of course bya umeze neza umeze fresh neza neza kuri kaoranje kanje ariko ejo bundi ngo yaba kwije mwigize inkunguzi mwigize babamenya babaje bareba filime bari bakwica nongewe kandi yes twaje isoni zirisha uburozi ni kiganiro twunguranaho ibitekerezo namwe mukatubwira uko mubyumva ese mubyumva gute ni umuryango TV kora subscribe kugira ngo ikiganiro cyacu kikijye hanzu hito kibona ya kandi ukomeze no gukora share kugira ngo n'abatari babiganiro twakoze ubakangurire bagende bare ibiganiro byacu baduye ibitekerezo bakande like comment ibintu nk'ibyo ngibyo byose tutatubikeneye ibitekerezo byanyu aho mutugaya aho mudushima ese niki kintu twakora niki twakongeramo ese niki kintu mukeneye ko tuganiraho noneho ko hari abantu bafite amatopic atandukanye cyane mutahari ntago twabatwicaye hano kuri mikoro z'umuryango TV mudahari mwebwe tuganira mwebwe tufatikanya gusesengura ikibazo kukindi ntago giwe na Aline tukaba twicaye hano cyane tutabona comment zanyu ibitekerezo byanyu uko mwati ikiganiro ntago twagaruka cyane bayitawe madam wambaye neza aho urakoze cyane unavara bien asante sana umeze fresh sana uvuye Tanzania ariko oya mvuye mu kindi gihugu bituranye are you sure yeah cici kiri mu maso ndagufashe uvuye Tanzania ntuvuye Uganda uya si Uganda utonye Tanzania hari kiri gihugu gitonye Tanzania yego okay atukomeze nta kibazo nje nari nzi kuri Tanzania oya nagerewe nari gusa wambaye neza sha urakoze cyane ako nawe nakwambaye nakwambiye from UK okay byatangiye byaje gucamo ndabibona hasigaye ivi uratanye kandi abanyarwanda nkuko mubizi tubazana ibintu bishyashya topic nshyashya tukaziganiraho twari tekerezo hari ubwo turangiza tubabwira ngo mugomba gukora gutya hari nubwo turangiza tubasaba ibitekerezo tubabwira ati ese mwege mubona byagenda gute uyu munsi Jihad ufite ikintu tubuganira yego ndifuza kuganira nawe ndetse n'abanyarwanda muri rusange nukuri ese Jihad ushobora gutereta umukobwa ukurusha amafaranga ushobora gutereta umukobwa ukurusha amafaranga cyangwa se igitsina gabo gishobora gutereta umukobwa ufite amafaranga kuko njeho byamaze gucama ariko umva tibwa n'abanyarwanda akakanya wicanga mwanya wundi oya niyo mpamvu iyi mpamvu ubwire akakanya ugiye kuburanira umuntu njewe ubyumva ute umuntu n'agasara bake ubyumva ute mbyumva ne igihe birashoboka reka numve yes amutereta umukobwa ushobora amafaranga yes uyandusha kabisa ufite konti byimbye ukumara cyose ufite atangiye kundeburujije ukumara cyose ufite nge ukankubwire abanyarwanda bizi ko muri gihe ndemo na comment zaba bambwira bamwe ngo ndabashuka ibyo mvuga nibyo ariko aha ariko mu bintu dukora hama bashima nabagaye ya mu buzima bwo bimera abo bantu bose turabashimira cyane ya imyumvire y'abantu itandukanye iyo wafashe umwanya ukadukurikira ugakira comment yawe icyo wakwandika icyo ari cyo cyose turabishima tugiha agaciro uri mfura uri shuti yakadasohoka tangiye naye gutomora abakiriya reka mbatomore nyine nsa abakiriya jya ndiye uko numbyumva usuko numbyumva nago ngiye numva ko umuhungu ashobora gutetwa no kugumusha kubera siki jihad mu muco nyarwanda mu bakobwa amahombe yubwira reka ndi ku muco nyarwanda abakobwa muri rusange twebwe uko tumeze abakobwa iyo ugize imana ukabona ahantu tegeka ukumbura vuze yijyanye ewa ndiye nubibyaza umusaruro oya da erega urugo nurwababi surgum akoje kamaze nkubwira gutegeka ushaka gusobanura reka nkubwire abagore ko utumeze none se gutegeka n'umugore n'umugabo niyo umugabo yaterete umugore bivuze ngo agenda amuterete amutegeka akoje kamaze nkubwira akakanye uritoye sibyo no gutega moto ni ikibazo sibyo ugize imana ufite abashuti babakire ugize imana bakujyanya ahantu uhasanza akoga babakire bagenzi babo uri kumva
ubonye ukoga mukobwa aparitse Land Rover cyangwa Vauti cyangwa Benzi cyangwa BMW wowe naye moto waje ubwiye kazu kuri boutique ngo ndagusubiza ninde wavuze se ko bwo ushobora no kuba noneho utarageraho ngaho ukaza ukabona umukobwa hari kuntu barakoze bafite amafaranga baba bari kurwa harabe bari kuru akabona hanga hungu kagakena akagirira muwe radio jihad sava akumva waba umujama ukihanukira ukajya kumutereka cha ndagukunda wallahi namukunze nabimubwira ahubwo uzukuru nje nikundira nabakire urabivuza ugushaho gaho ya amafaranga ya ikiri gukundira ibigari yisagiye dukora ugenda wigarura nje nkunda bakire ya nkunda wigarura ofet si ukuvuga ibyo si uko tuboya tuba turi kuri buri kiganiro ngo nk'ubu nje wa hari n'icyencera rwose wallahi nkatumirwa n'abantu babakire nikundira gutumirwa n'abakire kuko umukene sazakwakiriza iki ehe urumva rero umukobwa nshobora kumukunda ndusha amafaranga mukabana tukabana akogiye kamaze nkubaza ujyubana nk'abahungu hari abahungu abantu baba bazi muri uyu mugi banakubonana nawe ngo yo ngo ni hari ugeze muri aho munga tunzwe n'abakobwa inza bamo numukobwa yimwishira ibyarya numukobwa yimwishira atuzwe jo bundi umukobwa yabamusomeye mukabari navuge kubera ko umugore w'umutunze atuzwe jo bundi telefone ye umugore yimenye kwa ko message yabonye message ndi mukobwa ntavuge aho ngaho telefone yange si wayigira ibyo ngibyo urufugo rufu nuruvuga urufugwa yigaraniye eh njewe nzagende menekera aho man njewe nimbuzi gufuta amafaranga ambwira dore na namenekeye hano mu bityoko jiha umukobwa ukuje amafaranga nago mwakundana umva none se mwabuzwa n'iki gukunda nimwakundana umva nkubwire kwako umva nkubuze ubuzwe mujye kundana wabuye abagabo b'inganze aba bantu oja ntabugabo bw'inganze uzi ko ryarumugabo harumugabo ntayo bana n'umugore bafite umva umugabo ufite n'ese harumugabo w'inganze ubaho baratandukanye umugabo yafite amafaranga ndabanira nkubwire umugabo yafite amafaranga aba yumva umugore wiwe umva se nkubwire umugabo ufite amafaranga aba yumva umugore we yagaragara neza yamusohokana shirishushu n'umugore ufite amafaranga yakunze umugabo wafite yamusohokana umugabo ufite amafaranga ariko musore wari bwaje ahantu uzi umugabo ufite amafaranga ushobora kwatishe tiye kugisenye hadisheri kugisenye ntabwo byakunda mfite stress tuzagiye next week sibyo umugabo ufite amafaranga wowe nta mafaranga ufite umukobwa atishinje kujya gusenya umugabo atisheri nzanze ntiyabomo kakagenda gafata kana gato yakakaja umugabo atisheri rero mfite stress akazi kenshi deka tuzagiye next week ukabyumva nk'umugore ariko umugore kwikofiye akubwira ngo tujye kugisenya ukanga atati okay siwanze sayanje sawa ibyo uzabona uzabyirenge byose se sukumvikana ubwumvikane none se umukobwa we kwamubwira ngo nta mwanya afite umugabo akihangana akamutegereza nyine amubwire umugore n'umukundi ukunda igitsina gore n'igitsina gabo ntibiteye kimwe n'ubundi yego ntiduteye kimwe ni kampani ziba zihuye zigiye gusherika kugira ngo nimpamvu uzabona abagabo bagirana ibibazo urumva abagabo bagirana ibibazo bakabyimenyera mpamvu batandukanye ku mafaranga ye cyangwa yabari buza kipfumbata akuzi kusetsa yanapfumbata nundi ku mafaranga ye none se umuterese wa mukunze na wakagukunda bitwaye iki umuterese mukumvikana buri kimwe cyose mukuba ku rugo rwa ariko ukitari kumva umugore ufite amafaranga nange nkuruje narije gurugero nange gurugero hari umugabo nzi kumva umugore afite amafaranga uzo mugabo ikina shinzwe n'abamuvuga abantu bose ukomeza kugenda umbwira hari ntageze bavugana mu kiganiro uzo ikino umugabo ashinzwe umugore afite Vauti umugabo we nakazagira arabyuka mu gitondo umugabo we ntagenda mu modoka umenye ubwire kazi umugabo ashinzwe arabyuka mu gitondo akadepoza madamu ku kazi akaza agafata abana nabo akabagenda ku ishuri yego ugumodoka umugore umugore ari kontrola modoka ari umugabo ari kwakwa umugabo yakatira handi umugabo ari kwakwa umugabo yameze kwa kazi ajya mu rugo kwa televiziyo agatigeza ko sasita zigera agashira abana ibiryo none se handi ubukeneye kujane none se urumva se kwa kuba ku rugo ari kwakwa hari kintu kwita arine mwabanyarwanda reka kuzana izo filimi zawe hano man aho turaza kuruza umugabo w'inganzwa turaza no gushira hinguru umugabo w'inganzwa ubwo urumva ukuntu utangiye guca abagabo intege buretse arine arashaka kubabwira ngo nimukajyana abana banyu ku oya nahanye kubabwira ndikumvisha ubuyo ari nari gushaka kubabwira ngo ntuza depose umugore wawe ku ishuri ku kazi oya mbanze nkubwire uzu umugabo umbabwire hari ibintu umugabo akora sibyo ubundi abagabo mu mategeko yabo kuna abagabo bateye cyaje gihugu cy'abaturanyi uvuyemo barakuruze kuna abagabo bateye umugabo aba umbanze nkubwire umugabo abayumva yahora nyine ari kibamba w'urugo uba kibamba w'urugo se wakumvikanye birumvikana ariko iyoroshye buri muntu yiyoroshye ese ikamaze nkubaze impamvu igisambo ushaka kuba igisambo ushaka kumva igisambo umugabo akavuga ati akari ubyuka akajya imbere
niki n'umugore yabyuka akagira umva nkubwire ugiye ugimenya ugimenya ngo umugabo nimba ugiye soma bibiliya umugore atutse mugabo mu rubavu rw'umugabo ende hehe mu rubavu vura kwizo bibiliya zabo umenye nkubwire oya mu rubavu ko naho ndabana umugore yavuye buro osari ariko ni wagiraga kugendera kuri bibiliya ari bari ari umugore wigeze kuvuga tuvuga ibyanditswe okay nta kibazo tuvuga ibyanditswe imana irema yaremye umugabo yaremye umugabo n'umugore oya ntago bimeremeye kimwe gihari turabizi mu idini ryanyu ndetse ku byahindutse abagore babagabo bicaye mu gikari abagabo bicaye muri sata ibyo nibyo nashaka kumva noneho kumbwira yuko ugomba guheza abantu ngo bajye kwishyura ariko byabagaho niyo mpamvu nkubwira ngo kamera y'umugabo umugabo wundi ku mugabo ateye sibyo umugabo yumva ari umuntu nyine simvuze ngo abe ari umukirwamana uya abagore bate oya si ugutangika utagomba kwiyoroshya ku mugabo oya oya abagabo bakunda ku icyubahiro sibyo bagira systeme nyinshi oya mu muco w'abagabo twakuze tuzi nuko tubibona umugabo akunda cyubahiro sibyo ntago umugabo akunda umuntu umucisha hacishwa hacishwa burya reka nkubwire ikiremwa muntu cyose ali ya buretse gato so ari uri kwitaba telefone mukanye kudahisa ugenda akunda musobanuri kuki se utabaye cishwa ha oya hari ligatandukanye hari ibintu mwumvikana n'umugabo ese giha nimbunda yero nimbukuye n'umukobwa inzurimo niye yarayubatse ni yacu twarasezeranye namucanze darapo cyangwa se twacanganye darapo ry'amabara atatu ukiri umuntu ubu ngubu nuko abantu bamenye ubwenge basiga bavanga ibivanga mutungo muhahaye umuntu musanganye itashe yiwe ngo kuvanga umutungo abantu ushobora basigaye bakunda kuvanga umutungo uba mubwiye ako gabiti giye noneho mwavanze umutungo umenye ngo uraba akadogo ube zamu woze imodoka umuntu mute sinayoza yabo munamba ngo ye abo washikoye munamba oya no abakobwa shaba bafite amafaranga ku basheri babo hagiye bamwicaye nk'ahantu muri abantu benshi kugira ngo wumvikanishe ko afite power ati mu nzira bwe nguki agata kumbwira ati sheri fata imfunguzo ugende mu modoka urebe inyuma urabonamo cotex inyuma yinzanire mu bantu kochi cotex nago kubituru ariko rusho gute inkweto wambaye nayo kuguriye inzo kuri murama agasuzuguro nago cyangwa ukajya kubona uko ari bivuze oya nkuko ari bivuze mukarya mukanywa serivera kaza agaha fakture umugabo ukakuba umugabo aravuze ngo ngo wapi ngo yinyihere ngo wapi ngawe baze umuntu mukunda cyangwa umugore wawe avuze ko kantu mubana uzi analyse z'abanyarwanda cyo ntago wakivuga umukobwa akizanye cyo nawe yaba erega oya kubahana se niki rero yankumbishe mu kugusha amafaranga ibyo byo kubahana ntiba birimo byanze bikunze hari akantu kazamo ni hahandi mu rugo ashaka kubyuka avuye agiye mu kazi urwumva ukiryamye akitunganya akambara umwe kuri akuburiri wajya kumukubwira akaba atishyira akazi keza agatakubwira ntaba amakana kukumvira akubwiye ngo ku munsi gasanzwe kaba kabi ahubwo wowe bitotsi byiza urikumva akandi kaburemo ukumva yagukomekeje urikumva arakubwira ibyo nkubwira ngo umugabo aho haba ari danje walaje umugabo ukurusha amafaranga unahita nkingurugi umugabo ukurusha amafaranga utariko uba inzu yawe se inzu yawe oya ri umukobwa ukurusha amafaranga abashakanye n'ubundi ni kwa kundi ngo zinanirana ntujyumva abakobwa bicaye ahantu yarakundanye n'umuhungu ukayikumva umukobwa aravuga ati buriya ngo yawe ngo yewe buriya ntiyanambabaza ngo yanyanze buriya ngo araje urebe ngo nabura kwishyura inzu nzamubona yagarutse nabura yo kujya mu kabari nzamubona yagarutse kimwe nk'uko n'undi wese yagaruka yabuze yo kujya muri saro n'umuhungu akagaruka iyo mubuze yo kujya muri saro ni uko amahirwe ngira tudakundana oya gihamba nkubwire buriya abagabo ukuntu bateye reka ngo urugero rwa shuga bamwe na shuga dadi sibyo shuga bamwe na shuga dadi hano hanze tuzi ibintu bibaho shuga dadi byaracitse ibyo byaracitse shuga dadi na shuga mami warasaze biracyahari reka nze ngarure iriya kampeni nkubwire sibyo akanya shuga dadi cyangwa wa mugabo ukuruta uguha amafaranga ukuruta byose iyo muhuye ukaba wamukumwe ngo bitagukura ukamurya amafaranga ye nyine kumurya amafaranga y'umugabo biki n'ibiki sibyo umugabo iyo yamuriye arigendera aho ati mukobwa ni imbobo bwa bisi bagabo ati buriya se yagize asiko ndushije ubwenge nari kuzakagirira umumaro kareke kagende ariko ry'amafaranga yashiga mami mama papa nakumva yishyura ku manu walayi shigami aranatega akajya tanzaniya akajya kuzana iki kuguhinisha ajya kwa mwamini nawe ukajyayo akajya tanzaniya nawe ukajya i burundi ni burundi nyine naho burahari
ego ndakubwiye ngo uri muntu agira umuganga we ndagumbishe ko abagabo batandukanye n'abagore umugabo kurusha amafaranga usuko ameze mu kurusha amafaranga abayumva wasa neza sibyo umugabo kurusha amafaranga kuki umugabo kurusha amafaranga utakwifuza reka ndangize umugabo abimbwa nyine wasa neza kugira ngo nyine ajya gutambikana mu bagabo ariko umugabo kurusha amafaranga abimbwa nyine abanose babona ko ari ugutunze niko abagore bateye Rega ushobora kuba arabibonye kuwikanaka uwibunaka bitabaho rega abantu bose ntabwo bameze ngo umuntu ngo ngatukisha bose ariko ngiye nawe usumwe nabonye karabonye benshi ese madam ahubwo baba babonye je ngiye hagiye n'abantu hakaguha ubuhamya bw'abantu muri karitsi ahutuye imitandukanye buriya abagore ukuntu bateye umugore ndavuga ngo uyu mugore agize amahirwe akabona amafaranga ako ntabwo zikuri bene data bacu bafite bavuye nk'ikana naranye afite nk'amadorari 10,000 icyo bakora umugi amafaranga I'm going to go to the house. Wawe ni igishoshwa. Nije kumbwira ari kujya gukunda umuntu wabanje kugitegereza neza n'uhubuke. Uwako witegereje uti umukobwa ufite amafaranga ushaka kumubwira ati sheri yo ngotwambaye ntiwambwira ngo ngotwambaye nimbi. Ubica mu gutwi kumwe bisohokira mukundi. Gutumubwira ngo inkweto nimbi ku mafaranga. Ubushaka inzi ashaka iyo nzi ushaka wanyimugurira. Oya kagomba kujya kwambara indi kuko ntabafite imwe. Oya yayiguze kumwe nguri mwenda ya wambara ngushinga nyina ikubereye. Gutubwira umuntu ku mafaranga y'amafaranga ye ngo ndagimubereye. Burya rero no mu ndangagaciro tujye tubwizanya ukuri nimba umuntu yambaye ikintu yagikunze nta mpamvu yo kumubwira ko. Oya ariko hari oya hagiye ubu kashiri wawe batseri yo jeans wambaye ntago byagiye. Ibyo na ibyo bintu kugura bimubwira akabyumva. Kireka bimugurira. Umukobwa mbwire. Oya ni tabimubwira. Nakomeje kubwira ijambo rivuga ngo umukobwa ugize amahirwe akabona amafaranga akagira umuntu abwira kana akabona kanu yiyoborera wanara kuyobora urumvikana nabyumvikana yazanye ibintu byo kuyobora murayoborana mukazamukana amapana akazamuka mu gahonda uko bigenda umuhungu oya umuhungu nyine ahambira utwe muri amberope wallahi na bage niyo iba uyifite mu rugo umukobwa ni wayisakana arayiguze oya buryo abantu bagiye mu rugo buri muntu agira ivarisi ye ndakagiriye ariko bakagira niyo bahurira ukuntu kera bajyaga birukana abakozi kera rukumba umukozi kamwirukana mu nijoro bumeneje ati ntiwazanye amberope ati aho kandi iramukajyanye hehe fata mberope numukobwa rero wari yabavaraga akosemere data ntago bazi ngiye nkoresha kuvuga amazina y'abantu ariko mwabanyaga ndanze tuzabantu benshi bantu benshi twaza kubivuga ko nkuzi koko ari wambabari bahambiri umva ari noneho nukuvuga ngo abo ba ariko umukobwa yikorera ubukwe umukobwa yikorera ubukwe umukobwa akora ubukwe kandi akubaha umugabo we gye ibyo ndabyemera rwose ntagaragara ari bose giha ashaka kukuba jewe nti umukobwa ushobora gukora ubukwe kandi akubaha umugabo uzuko umukobwa ufite amafaranga ye na nyirabukaza mu rugo nateke akabwira kadongo kandi bizi kuno nyoko karibuze mu rugo urahibikana ukavuga ati ntekire mabukwe uya rye agiye kumwe famiye ziza baze gusura aha usanga bateguje ana iyo ibintu biribuze umugore bagiye mu gikoni ntekire mabukwe ariko ku mugore ufite inzu ye agaramyemo imodoka ipatse ari yiwe abana minene varariye umugabo tere ni ngiyambara umugore ayiguze kumubwira ngo mama araza aha ngaho ngo mwitegure yego icyakora ashaka amafaranga kadongo yateka ishiririye yatekiri mu munyu mwinshi ubwo subwo uwo ngo yaba ari umugore ako wajyumbaze ubwo nawe yaba ari umugore ndabizi mfite ukuntu abakobwa bateye abakobwa uduteye uri umugore ariko umenye neza nimba uri umugore wirunaka ntateye nkawe ayiwe se yice nakwemaga mu make umukobwa yabonye ahana yobora akagira imana ko dufaranga ubundi akagira abantu nkabanga habwiye ijama ati ndavuze ngo cararariye ubu rero noneho ndabibonye nimba utangiye kunzana hibyo ntabwo uzangira kunjana handi ngo dusangire bishuro ariko ngengena ndi umujamo kandi abizi wagiye dukoteza ariko zuba tukateranya ni ugukomakoma ikintu nabwira abahungu tukadusoze tuvuga ngo simvuze ngo ntiwabwira umukobwa ko umukunda kandi akurusha amafaranga kuko burya ntiyabura kubyumva hari n'igihe umuntu ashobora kugutesha umutwe adafite amafaranga kandi burya mu bantu bose habamo abantu bose mu bantu bose
hama abantu bose yego shura guha amakobwa 10 babakobwa 10 bakire harimo ufite umutima mwiza harimo ufite umutima mubi shura guha nabakobwa witwa ngo mu kicuro kimwe wakunda mugafashanya harimo bose nta muzi muri mwo bose bagutesha umutwe kandi nakintu kimwe bagufashe muzi babusanzwe niba vunkunda kugira abantu ngo harumunye harumuhanga uvuze nk'ibyo mvuze mu bantu bose aba bantu bose icyo nabwira abantu ndangiza tuturangiza no gushishoza murebe kure amenya se nimba mpuye nari nafite imodoka afite Land Rover ndigaye n'ukuntu umuntu uramuvuga ariko nta mukobwa nta muntu konzi kufita amafaranga ndigaye burya n'ukuntu umuntu areba kase nimba ari nafite imodoka nimba ari ne kuri konti ya 150 akazi tuza afite nta leta korera niyikorera ku giti cye nta business we ushobora kuba wari wareguriye abikorera ku giti cyabo none se byo bivuze none nasubwo ngo batsi bashidikanya ntago uri gukora ku muryango oya nyine harakazi nkanje tuvuge wena mfite akazi tuvuge umuntu sumwa actrice si bize mbese nashobora fite nakora makeup nacuruza akabari ugusaga afite afite inzu imodoka kuri kode afite ikinda akora urangije kwibambaza wa mwana w'umuhugu we none si byo ngibyo wabimenye njiye muri wamukunze ukamara urwari rwo kumukunda nawe akagumana umuntu wamukunze se wowe amfasha wamumpa hari n'igihe asanga agurisha abamukunda wamumpa yankura hari mu biryogo we ndayireba biryogo n'umuntu wese nayitahamo hari igihe umuntu akubara ugiye umuntu akubara mu biryogo akujyanye muri karitsiye nziza walayi wajye ugasanga uyu muri ara mu kazi kimbwa oya nago kubita twa ahubwo tukubita nakwanika byareka turangize gutya sibyo ariko bakunzi b'umuryango TV by'umwihariko abakunda ikiganiro cyacu isoni zirisha uburozi nta muntu waguhitiramo icyo ugomba gukora oya nawe nta muntu waguhitiramo icyo ugomba gukora wowe ubwawe tekereza reba kure wireba hafi shishoza uwo mukobwa ugiye gutereta usanzaho ngaho ariko ni nagasuzuguro ni gute ushobora kureba umuntu ngo uko kanyuge turukamubwira ngo uramukunda ari we reka ngo akamwe ja buri abuze abo mukuru bateye umu wakunda iki akunda yahaye umukobwa ikintu uvuge nugiro gift akabona umukobwa amushimishije gute uvuga tu umukobwa ufite Land Rover sibyo nawe akaguha gift uba mu etage ukazana bwa burawo bwa burawo bwa 2000 unda gift bwa 2000 ni kufite abakobwa ubakobwa kunda kugaragara nase nanga abonye wambwira atarahoze nkwerekeje ubundi wambwiye ngo wamfoto yawe hantu akuriye bitebye tubyore ari nakas ka mwabantu dore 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 ribe nanjye ngemba ngurugero ari reka dushimire abantu badukurikiranye by'umwihariko abakunzi ikiganiro cyacu yeah. Iyo kigezeho bemera bagahagarika n'ibyo bariho cyangwa baba bari gukora hari abantu twigeze guhura ati usiko ikiganiro cyanyu iyo kibonye muri telefone niyo nabandi koze umwana telefone gisettinga hari ahubwo ngiye ndara mu hamagara ambwira ngo ngufiye ngufite ibitekerezo byiza abaho umugore mwiza ngaho uwo muntu uwo muntu uwo ni wewe ah kandi nabonye ahagaze neza ure gucunga neza yayivuza paritse wan ariko se ko mwese mu paritse nyine zararebanye muri feru oya nibyo yes reka tujye gukina filime cyare reka tugende nanjye njye mu kiganiro gusa tubwire abanyarwanda mushishoze ese umuntu twaba uyu muntu duhuye twabana kambere umugore ese yambere umugabo mukomeze mushishoze kuko ntago dushaka divorce nyinshi yego ntago divorce tumaze kuzirambirwa divorce zabaye nyinshi maze guhaga divorce zanyu ni bizafite gahunda yo kujya kwihangana yo kujya kwihanganira buri kimwe yo kujya gukontrola ese ubundi nimba bashaka amafaranga bagiye kwa kakeredi Kredi se barazaka. Kese baka kredi nakazi ufite. Aba turakunda. Tukunda abanyarwanda. Cheya. Comment. Ndagusize bari tujye muri film. Comment. Bemo barahamagara. Guys, turakunda cyane. Mwa. Ciao ciao.